Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje Amen hanyuma n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Amen Imana bahemigisha tugira ku ijambo ry'Imana hano mu Efeso reka amazi senge Namwe Yesu twagushimye cyane kubwo umwanya mwiza uduhaye ku ijambo ryawe ngwino tuganirize ngwino twigishe ngwino udukomeze ngwino tugire inama namwe Yesu turakwemereye rwose uri umwami wacu Imana yacu tugwaye umwanya mu mitima yacu ukomeze wimemo kandi ndakwiza kugira ngo abazumva ijambo bose ubahe imigisha abaryumva none aha n'amazi aryumva nyuma bose ubahe imigisha bagubwe neza binjire mu byifuzo byabo buri wese umbere igisubizo kandi ijambo ribafashe mu rugendo turimo tujya mu ijuru mu izina rya Yesu amen tugireho kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu Efeso igice cya gatandatu umurongo wa cyenda aravuga ngo namwe bashebuja aba ariko mugira abagaragu banyu namwe mureke kubakangisha kuko muzi yuko musangiye shobuja uri mwijuru utarobanura abantu ku butoni Ni ijambo Imana impaye ngo nganirize abantu mwese muri kuri Kwizera Yesu TV n'abari mu rusengero kugira ngo mubitekerezeho Iri jambo Pawulo yandika muri kiriya gihe habagaho abantu bitwa imbata hano bibiri kurejeje abagaragu none akabana bashebuje rero bashebuje ubwo bandi ba patron bashebuja babagaragu cyangwa se bashebuja b'imbata ubundi mu by'ukuri imbata yabaga ari umuntu uba mu rugo rw'umuntu umubereye shebuja kandi umufite uburenganzira bwose wo kumutegeka icyo ashaka cyose kuko yabaga amufite ububasha bwose ndetse hariho abantu nyine twakwita nyine ubwo bashebuja babaga ari babi ku buryo bakoraga ibintu bibi ku bagaragu babo ubwo mugaragu ni mu gitsina gabo ariko mu gitsina gore ubwo ntiyavuga umuja angaho Imana ije kuvugana na bashebuja n'abaja nabo cyangwa se abagaragu nabo bafite ibyo babwirwa ntari busome none aha ariko uyu munsi Imana intumye kuri bashebuja b'abagaragu cyangwa se bashebuja b'abaja uko bagomba kuba bitwara imbere yabo babereye bashebuja Imana ititaye ku bubasha bwa bashebuja ititaye ku bushobozi bashebuja babaga bafite ku bagaragu babo Imana ititaye ku cyubahiro shebuja w'umugaragu yabaga afite kuri uwo mugaragu Imana itacyitayeho rwose itangaje amagambo ngo namwe bashebuja aba ariko mugira abagaragu banyu namwe mureke kubakangisha kuko muzi yuko musangiye shobuja uri mu ijuru utarobanura abantu ku butoni mureke kubakangisha aha ngaha muri iki gihe tuvuze mu gihe turi mu ngubu bazi ibingibi by'ubugaragu n'ubuja ni iki bishobora kuba bitakitwa gutyo
ariko abantu babakoresha n'abakozi abakozi bakora muri ma office abakozi bakora muri kuri chantier abakozi bo mu rugo abakozi bakora imirimo itandukanye abakozi b'abantu muri iki gihe reka mbavugeho nonaha ariko cyane cyane mvuga mbwira abashebuja ba patro abakoresha imana abantu niho uyu munsi abakoresha cyangwa se ba patro abayobozi babakozi abafite imyanya iri hejuru ku bandi abo ngabo ni imana intumyeho uyu munsi imana kuvuga ko mutakwiye harimo ibintu hano nka bingahe nabonyemo ngo gukangisha umureke kubakangisha mureke kubakangisha umwanya mufite mubakandagire mubumvishe mubasuzugure mubateshe umutwe mubatuke mubakubite mubakate amafaranga mubabwire nabi ibyo bintu byose imana iri mukumbwira ngo mubyirinde mwebwe mwitwa abashebuja mwirinde kubabaza abo mukoresha mwirinde gutesha umutwe abo mukoresha mwirinde guhangayikisha abo mubereye abayobozi uyu munsi imana intumye kubakoresha ngo mumenye ko muri abakoresha rwose umwanya ntabwo imana wubatse ariko muwukoreshe neza muwukoreshe ku buryo mudatesha umutwe abakozi banyu ku buryo mutababaza abakozi banyu ku buryo mudakandabiza mudakandagira abakozi banyu ku buryo mudahonyora abakozi banyu uyu munsi iri jambo rije ribwira abakoresha cyane cyane mwe gukangisha kuko mufite umwanya mwiza ariko umwanya Imana yabahaye kuko ni Imana yabahaye kuko ubutegetsi bwose buva ku Mana ntabwo Imana yabahaye umwanya kugira ngo mukandagire abantu mukandagire abakozi banyu mubumvishe mubabaze mubateje umutwe ibyo bintu ntabwo ubiteka ari gushaka ko mubikoresha mwebwe abakoresha mwebwe aba patron mwebwe abayobozi nimwe muri mukubwirwa uyu munsi mukore ku buryo abakozi banyu bishima nabo ni abantu murabakoresha koko ni abakozi banyu bagomba kubumvira rwose ariko mwibateje umutwe nabo ni abantu nabo ntabwo banze kuba abayobozi ariko imana niba yarabahaye ubuyobozi mwebwe bashebuja mwebwe ba patron mwebwe abayobozi mumenye ko abo muyobora nabo imana yashobora kuba yabibaha ariko ubwo rimwe yabihaye mubikoreshe neza kubera yabahaye ntabwo yibeshye ni byiza ariko mubikoreshe neza ku buryo mbese abakozi banyu nabo bishima muri pozisiyo barimo yo kuba bacishijwe bugufi imbere yanyu mukore ku buryo nabo bishima muri ubwo buryo barimo bishime nabo mukore ku buryo mbese mutabateje umutwe mutabababaza umunsi ku wundi hanyuma ikintu nabonye mu gikomeye kindi ni uko Imana ivuze ngo nimubakangishe ngo mwibuke yuko ari mwebwe abakoresha ari n'abakozi Imana ivuga ngo mwibuke yuko mufite shobuja mwese muhuriyeho ubwo rero Imana noneho ije kubibutsa ko nubwo muri ba patron nubwo muri abayobozi nubwo mufite aho mutegeka cyangwa se mu mubereye abayobozi Imana yatumye ngo mwebwe abayobozi mwebwe abayoborwa mwebwe abakoresha namwe abakozi ubwo cyane cyane Imana ikubwira abayobozi n'abategetsi n'abashebuja ngo mwibuke ko nubwo mufite aho muyoboye ariko mwese mufite shobuja ubasumba mwese muhuriyeho iri jambo ndisoma natekereje no ku bijyanye n'ingo bibiri ivuga ko umugabo koko ari umutware w'urugo cyangwa se umutwe w'urugo ntacyo byaba bitwaye nabyo gutyo noneho umudamu akaba ari munsi y'ubutegetsi cyangwa se y'ubuyobozi bw'umutware we nuba ko umugabo mu rugo ni umuyobozi mu rugo rwe umugore akaba cyangwa se umudamu
akaba ayoborwa n'umugabo n'abantu ngo nabo bakabayoborwa na papa wabo mbese umugabo ubwo ni umuyobozi mu rugo rwe ni king mu rugo rwe ni shebuje bivuge gutyo ariko imana ushiye kuri ijambo imana impaye uyu munsi nuvuga ngo mwabagabo umwe mwibuke ko mwebwe n'abafasha banyu mwese mufite shobuja uri hejuru yanyu mwese shobuja muhuriyeho mwese nuvuga ngo abagabo n'abagore bose bafite shebuja umwe uri hejuru yabo kandi ikintu kiza nabonye muri iri jambo uriya abagabo baramutse bibutse yuko amaherezo bugenda nabo bafite shebuja uri hejuru yabo byatuma hari ibyemezo bimwe na bimwe badafata kuko bavuga bati nubwo ndi umugabo mu rugo rwanjye ariko nanjye mfite databuja uri hejuru reka ngende gake ne gukabya nyobore neza urugo rwanjye ariko nibuka ko nanjye nyoborwa muri ubwo buryo bwo kumva rero ko iyo umugabo yumva ko n'abayoborwa bituma aba hambo kuri shebuja uri mu ijuru bigatuma hari ibyemezo afata nyine akabifata neza kuko nabaze ko ari gukontororwa n'undi shebuja umurenze uri hejuru ariwe Imana ubwo rero mbese muri rusange abayobozi abategetsi ba shebuja mwese mumenye yuko n'abagabo mbese mwese mumenye yuko hamwe nabo muyobora mwese mufite shobuja umwe muhuriyeho uri mu ijuru hano bibiri mu kuvuga ngo mumenye ko mufite musangiye shobuja uri mu ijuru musangiye shobuja abagabo n'abagore babo basangiye shebuja uri mu ijuru abayobozi n'abayoborwa basangiye shobuja uri mu ijuru abategetsi n'abategeko bafite bose bahuriye kuri bafite shebuja uri mu ijuru bahuriyeho twese dusangiye databuja uri mu ijuru twese tumenye yuko uko twaba tubeshya kose twakwitwa abayobozi twakwitwa abategetsi twakwitwa ba databuja twakwitwa ibihangange twibuke yuko twese dufite databuja uri hejuru yacu twese ariwe Imana isumba byose iri mu ijuru bityo ibyo dukora byose mu buyobozi bwacu uyu munsi habwiwe cyane cyane abayobozi ba databuja abashobuja abategetsi abagabo mu ngo zabo umwanya ufite wose w'ubuyobozi umenye ko burya nawe ufite umuyobozi ufite shobuja uri hejuru yawe bityo ukore nk'ufite nawe ugukontorora ukore nk'ufite nawe uzakwaka raporo cyangwa uzakubaza ibyo wakoze ukore ufite nawe igitekerezo muri wowe yuko hariho Imana iri hejuru bityo twese tube munsi y'ubuyobozi bw'Imana niho ibintu bizagenda neza twubahe Imana abayobozi bubahe Imana abategetsi bubahe Imana bashobuja bubahe Imana abagabo bubahe Imana bizatuma n'ubuyobozi bwacu bugenda neza kuko Imana ari izaba ari databuja twese duhuriyeho urakoze mwami Yesu kubwira ijambo ni ijambo twibukije yuko uko twatungana kose mu bushobozi bwo kuyobora no kuba dufite abo dutegeka no tuyobora tubereye ba shebuja utwibukije yuko uri hejuru yacu uri umuyobozi wacu twese uri databuja usumba twese uyu munsi ndakwingeze kugira ngo iri jambo abo rigeraho bose bibuke yuko bakwiye guca bugufi bakubaha Imana nubwo bakomeye bwose kuko Imana ari iri hejuru ya byose kandi icyo gihe nibyo wayobora byose aho wayobora bose ibyo ukora byose bizagenda neza kuko bazabibuka ko hariho Imana iri databuja w'abantu bose byabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwiko